Abakunzi b'umuryango TV ndabasuhuje mbahaye ikaze mu kiganiro nk'ibisanzwe. Joseph akuzwe umuremyi ndagusuhuje. Komera cyane yoze. Mukomere namwe. Turerekera ikinazi ibibazo byinshi biri kuhavugwa. Abagabo batandatu baheze mu kirombe, turi kugeze ku munsi wa 16. Byatangiye hari icyizere cy'uko bavamo ari bazima, ariko ubu ngubu bisa naho nako cyarayoyotse. Hari abafashwe bazira uruhare muri iki, kugira uruhare rusesuye muri ibi ngibi byabaye kuri iki kirombe. Hari byinshi haravugwa iki ese none ubu ngubu n'aya makuru ahari, operasiyo se turayita gute none uyu munsi? Joseph akugumuremye. Katito operasiyo machine. Operasiyo machine. Yego. Icyizere cyose cyari gihazwe imashini zari zaje. Ubwo turaza kureba n'imbaraga zacu z'ubutabazi hano hari havuka ibibazo nka biriya. Tubanze twihanganishe abo mu burasira mu burengerazuba. Baraye bahuye n'ibiza, hari abantu benshi bitabye Imana. Na perezida yavuze ko agiye kubyikurikiranira. Yego. Ariko buriya we arenza ku butabazi. Akareba n'abakiri bazima icyakorwa. Arebera mu buryo bwa ndizera ko inzego zigiye kwinyagambura. Nahoze mbona ku mbuga nkoranyambaga bavuga ikintu cyo gusazura amashyamba. Ahenshi imisozi yose yambaye ubusa mu izina ryo gusazura amashyamba. Ntago nzi niba cyari igihe cyiza cyo kuyasazura, kuko hari ukubyara umusaruro no kurinda imisozi. Yego. Cyangwa se niba nta bundi buryo asazurwamo, yenda abahanga bazatubwira, ko tuzagira ikiganiro cyihariye. Ababuze imiryango yabo rero pole. Naho ibya Kinazi naho hari ababuze imiryango yabo nabo pole, bararindiriye bigitangira bari bijejwe ko abantu bavanwamo ari bazima. Nyuma baza kubwirwa ko amahirwe kwavanamo ari bazima yagiye ayoyoka yavuyeho. None ubu n'imirambo yarabuze. Ariko tugiye kugaruka mu buryo bwa rusange bwo gutabara imbaraga zacu. Niyo mpamvu numvaga ko operasiyo twayita imashini. Twayita imashini. Zakoreshejwe z'abantu bagiye babona ku mafoto basanzwe bazikora imihanda. Icyizere dushyira ku mashini kiba kingana iki mu gihe abantu hari ibyo birengagije. Bigaragara ko imashini ntakishobora gukemura rimwe na rimwe mu gihe human capital, uburyo abantu bacukuragamo, abahakoraga, igiteranyo cy'ibyahebereye muri rusange. Tugiye kugaruka ku bibazo bihari. Imashini turazirenganya iki? Turazisaba iki? Ubutaha ku bindi birombe hari gukorwa iki? Dufite n'abafunze bakurikiranweho ibiki? Ibishoboka n'ibihe, ibidashoboka n'ibihe? Reka bari byo tugaruka mu makari. Ni operasiyo. Operasiyo imashini. Twibutse abantu ko amakaro meza ni ku Ikaro Plaza, urahazi? Ikaro Plaza i Remera. Imbere ya gare. Imbere ya gare. Unyuze munsi ya sitasiyo. Bagufitiye amakaro meza ya Sage ndetse n'andi meza cyane. Gypsum namaze kumenya icyo ari cyo. Gypsum. Nari nzirange. Nabaza akarajya n'ikindi ni igice ati. Ngo ngo urayibagirwa ari triplex. Gypsum ngo nayo Gypsum amaprofo meza cyane. Gypsum ikorana n'uza na partition. Ya kwa kundi bagenda bakatama ama biro mu office. Uburyo bwiza cyane. Bagufitiye ibikoresho nka toilette, ama toilette yo mu nzu, ama lavabo n'ibindi byose bigezweho. Amakaro y'ubwoko bwose muri douche, muri piscine hanze. Ariko noneho by'akarusho baranagutwaza. Yo ubaguriye baguha. Ariko amarangi yaho yo. Yo n'urundi rwego. Imashini yavanga ku mabara wifuza. Ibyo baguriye akarushobora na gutwaza aho waba ujya hose mu gihugu. Ibyo guhangayika imodoka ni iki? Ngo wabuze uburyo hageze ibyo umaze kugura byose. Iyo urugendo rubaye rurerure wishyurira amavuta gusa, ariko byari byo kwishyura imodoka n'ibiki byose ntibiba biri. Ziba ziri hafi, ziba ziri aho n'izabo. Niho pe gushakira amashuri meza y'abana hirya no hino mu gihugu no hanze. Niho pe
Niyo kwica akanyota. Ni hope ufite inzoga nziza zirimo Moab Gin na Vodka Estrella Sahara Sangria Frizzant zose nziza cyane. Nta gusubiza amacupa, nta mufuke. Yo yuguze yuguze inzoga nikiri mu byose urajyana. Yo urajyana na. Kandi nziza cyane. Bakura kuri Ted imbere Tedemir imbere yo kwanda amage. Ariko saho gusinzoga zaho ziri mu gihugu hose nuko bahamagara gusuti ko ndana yenda niba ari kumpenda yenda zira ni kuri 07/8/17/4/2 kabahamagara bagahamagara aho kabisoza niyo travel gushakira amashuri hirya no hino aho wifuza hose mu Burayi no muri Amerika na Canada bahamagara kuri 07/8/18/37/8 bakurangire kaminuza nziza muzo bakorana nazo ijyanye nibyo byose wiga zose barazifite bashobora kukurangira kandi ukiga neza n'uburezi ufite ireme bishyurirwa na kaminuza bakorana bakagushakira n'ibyangombwa byose bigufasha kuyigeramo Covenant Parking Motel macumbi nayo lisensi nziza ihuye abatemberera ihuye ni imbere ya controle technique witubone icyapa cyayo ahantu heza cyane ho kuruhukira ho kurara bagiye mu nama ho kurara basuye abantu yaba ari apartment urumwikeneye nta kibazo ari mwagiye mutembere muri benshi nta kibazo 07/8/8/5/7/2 yuvuye ku muryango ho nakabwo utumvuye ku muryango bahita bakugabanyiriza ibiciro ni nkaka kanya baguha baguha bakitike ni bitwabwa nkagahimba ugasica nawe oya bakugabanyiriza ibiciro abagwa kanzagaruka bakita discount bagwa discount bakugabanyiriza ibiciro iyo uvuye ku muryango bango ubuvuye kwa ambasaderi wa Covenant Parking Motel iri rifite byose ibyumba bifite amazi ashyushye na hotel internet parking icyumba cy'inama amafunguro nibindi byose kandi kugiciro cyiza agera bahaba ntabwo ari byandi ngo buraza kugoroba hari abantu baje kuryanyu reka tugaruke mu kanya rero na operation imachine kinazi tureba uko byagenze kugira ngo abantu bose batandatu bayi bakirimo kugeza n'ubu bataraboneka mu kirombe kiri ku musozi kidafite izindi nenge z'ubutabazi hari abantu haba hafite izindi nenge z'ubutabazi ubona ko hakorewe ubutabazi bwabyo bigoye naho ubwabo hakira naho ubwaho hakeneye ubutabazi ariko ho byibuze nta zindi nenge z'ubutabazi zihari ntazo kugira ngo imashini igereyo ntawe bisaba gusenyera ntabwo bisaba kwiterurwa n'indege cyangwa iki n'iki cyangwa ngo hagire ibyo babanza kwigizayo bamugane kugira ngo ntacyo bisaba hari space irambuye ntabwo ari ikirombe kiri ahantu hakeneye ubutabazi nacyo ntabwo ari ikirombe kiri mu manegeka oya reka tugaruke mu kanya muraho waba uri kubaka cyangwa se gusanuka ukeneye ibikoresho byo kurangiza inzu yawe mu mucyo utangaje Credo Ceramics nicyo gisubizo cyawe. Credo Ceramics bafitiye amakaro meza y'ubwoko bwose utasanga ahandi, harimo na yamamaye ku isi hose ya Sage Ceramics. Tubafitiye n'ibindi bikoresho by'ubwubatsi birimo amarangi meza ndetse n'imashini ziyavanga mu mabara yose wakwifuza. Tubafitiye Professor Langate, douche na toilette byose byiza cyane. Dusanga imbere ya gare ya Remera unyuze mu muhanda uri munsi ya station kunyubako ya Icaro Plaza. Waduhamagara kandi kuri 07/8/82/50/46. Ikirenze kuri byo turanabatwaza. Umva nta kiza nabonye aho gusangira n'abagusanga agasembuye, kamwe kuje cyangwa kandi gacurika icyaka. Mu misango rero abasangwa n'abashyitsi basanganize gin ya Moab, vodka ya Moab, Moab Mirano ina jiter imbaraga ikaba nziza cyane kuko ivanze na vodka. Ubahe na sangria frisante bazataha bashize inyota kandi bakuvuga imyato. Ntibihabwa ariko bari munsi y'imyaka 18 kandi si byiza ku bagore batwite. Ibi binyobwa byuje uburyohe n'ubuziranenge bikomoka mu bihugu by'Uburayi, inyarubuga mu kwenga agasembuye, tukabigezwaho na New Hope ari nayo ituzanira n'izindi produits zatunyuze za Moab. Byose murabisanga mu mujyi wa Kigali rwagati muri Tedemir imbere yo kwanda amage no mu yandi maduka hirya no hino mu Rwanda. Telefone ni 07/8/37/3174.
waba wifuza kwiga hanze ku migabane y'isi itandukanye nka Amerika, Asia, Europe ndetse n'ahandi, niyo travel ni igisubizo cyawe. Tubohereza ku mashuri meza kandi yizewe, tubafasha kubona ibyangombwa by'ishuri ndetse na visa. Hari amahirwe yo kubona buruse kandi turi ku kigero cya 98% cyabona visa. Biroroshye, birihuta, birahendutse kandi birizewe. Ku bindi bisobanuro wadusanga mu mujyi muri Centenary House muri etage ya 3 cyangwa ukaduhamagara kuri telefone 0783 35 38. Usanzwe utembera, ukorera cyangwa suka bufite inshuti n'abavandimwe ujya gusura mu mujyi wa Huye n'utundi turere tuwukikije, Covenant Parking Guest House igufitiye amacumbi meza kandi ahantu hatuje cyane. Covenant Parking Guest House iherereye mu mujyi wa Huye imbere ya Controle Technique, neza neza uyitubona icyapa kuri ako gahanda. Ibindi byose ukenera ubisangamo: ibyumba bifite amazi ashyushye, interneti, parikingi, icyumba cy'inama, amafunguro n'ibindi. Ku bantu baje ari itsinda, umuryango cyangwa se abaje mu mikino inyuranye, abo Covenant Parking yabashyize igorora kuko ibaha apartement yabo bonyine, bagakomeza kwisanzura nk'abari iwabo. Akarusho kuri wowe wumvise ubu butumwa, ugabanyirizwa ibiciro iyo ubabwiye kuturutse ku Muryango TV. Hamagara kuri numero 0788 57 0002 cyangwa se 0786 96 35 741, bakwakire na yombi. Operation uyise operation imashini, kubwo ibyo twabonye ku mafoto, twabonye imashini zisana zazindi tumenyereze ikora umuhanda zacukura guhera ku munsi wa mbere, none tugeze ku munsi wa 16. Ikizere cyo ababuriye babo muri kirakirombe ni nkaho cyarangiye tariki 19 z'ukwa kane saa 7 nibwo byamenyekanye ko ikirombe cyaridutse cyafungiranye abantu. Uwari wasohotse yaje avuga ko asizemo abandi batandatu, harimo Moyizi Rumva, Samuel Nibayisenge na Emmanuel Nsengimana. Aba ni abanyeshuri bo bigaga kuri groupe scolaire Kinazi mwaka wa gatandatu amashuri yisumbuye. Kikiriduka abantu babanje cyarakomeye, haza imashini imwe irananirwa, haza indi irananirwa zibe ebyiri, bukeye haza indi zirananirwa zibe eshatu, ubu zikora ari eshanu, zimaze kuba eshanu. N'umubare ushobora kwiyongera zikagera no ku 8. Amakuru avayo avuga ko bari bashyizeho intego ko byibuze bavamo bababona uyu munsi ku wa gatatu. Uyu munsi ni ku wa kane cyangwa se ku wa gatanu. Yego. Kaba ariyo minsi ya nyuma. Bamaze kugera ku biti bivuga ngo bageze ku nzira byibuze. Ya nzira twavugaga abantu baba bari gucukura ikirombe bagenda bashyiraho ibiti. Bagenda bashyiraho ibiti, bubaka igisenge, bagenda bubaka igisenge kugira ngo gifate ubutaka, kuko n'ubuto yabufunze mwaba mugatoye. Mwakongera kubona inzira muca mu muta. Ntabwo mwakongera kubona inzira. Imashini ziriyo zirakora. Kuva ku wa gatanu imbere yaho hari harubatswe agatente abaturage bashobora kuzamo bakakurikirana ibikorwa byo bagakurikirana. Nako wabonaga ari ikibazo kwacyo abaturage ntibari bagikora. Ab'imiryango yabo bari barahaje, nacyo ukabona ni ikindi kibazo, uburyo babaho, uburyo bagira, ariko buri utarashyingura uba utarapfusha. Biragoye ko wakizera ko umuntu wawe yabuze burundu mu gihugu. Urumva uburi icyo uhugiramo n'icyo ukora. Ubura ese ntiwahama mu rugo. Yego. Niyo mpamvu bagiraga ikintu bitagukurikira. Turamuherekeje birarangiye, mu Burundi babyita kuva ku mazi. Mu Rwanda tukabyita gukurikira. Kera byitwaga kwera no kwirabura. Yego. Umuntu mukamwiraburira habaga igihe runaka cyo kwirabura cyarangira. Ibyo rero bitaraba kandi abantu bafite aho bari, ari n'ikintu kiri politize kuriya.
ntago uburyo bapfemo ari uburyo busanzwe kirombe ngo ntikizwe ako kiri hagati mu baturage bakibona nibikorerwa mu munsi ku kwabo ntikizwe kandi mpamvu abaturage nabo rimwe na rimwe ingaruka zitugeraho tuzigira mu ruhare ura dukunze gushyira ibintu kuri leta ariko ura nubona ikintu mu mudugudu wawe leta iba yahereye kuri wowe yego ikazamuka ikagera kuri mutwara siho ikagera kuri mudugudu ikazazamuka ahubwo ubushize nibyo twaze tuvuga ngo ni igiteranyo cya byose abantu bafite inyungu mwibanga mwibanga bari bugirira icyo kintu rero abaturage bari bahicaye bari mu iyo tent babavanyemo bango kwa gatanu ushize babasabye ko bajya mu ngo zabo bagategereza ababuza babo babaga babahari abakure babahaye itike babwira ko bazanabaha nigaruka nibaramuka babagezeho babaha mufuka wa kawunga mufuka w'umuceri n'akajerekani k'amavuta barabaremeye mu buryo bwo kuba babaho mu iyo minsi kuko buriya gukora biragabanuka umuntu wabuze uwe nono harimo n'abari batunzwe nabo ngabo barimo nicyo wa mugani navuga twazanagaruka tutari twavuzeho aba bagize ikibazo cyo kugwa mu kirombo ubundi harugari ubwa mbere baba kigiyemo nta bantu babasanzwe babasanzwe bacukura cya kirombo cyacukurwagamo n'abaprofesiyoneli bivuze ngo nubwo ari ibyago ariko ntago ari abaprofesiyoneli kandi batari babaturage ubwira ikintu ntibacyumve yego wigize kubitubwira hari ubwira umuntu ugucyura ihene saa 12 ntiwiri ugerekaho ko hari impyisi n'ibiharangu bizirya saa 12 ubwo akigira ku kabari ndabanze icyura kubera ko yamaze kwizera inzira acamo yenda zicyura akaba na saa moya nazi cyane ari umuntu ubwira umuntu ntukajyane ku kabari mbundu ningira he n'ijambo no mu kabari nayijyana rero bakoreshaga abantu bona bafite indi myumvire igize n'impamvu nyine na professionnel so imiryango yabo rero barayiremeye nacyo ni ikintu cyiza kuba bayiha ibiribwa bayiha shora kwatunga muri iyo minsi byibuze mu gihe batabasha gukora mu gihe batari bona ubufasha bw'imiryango yabo ntibabe babwirirwa ikindi cyabayeho no gufata bamwe mu bakekwa nyirikirombe ukekwa kuba nyirikirombe retired major katabarwa Paul uwari gitifu murenge wa Kinazi uhari ubu nta kibazo yagize sinzi ubwo niba we kubanda makuru yarabije ntabwo nzi niba Jacques niba ari wakironshinze ku mugaragaro ba mudugudu aho yarafashwe bafashwe ba feri sosiyali babayeho muri ura murenge bagiye babafata barafunze ngira ngo ni babiri niba ntibeshya ariko mu baro hari nabantu 10 yenda nabyo ibyaha bakurikirana niho turaza kubigarukaho imashini ubuzira akora kugeza saa 5 z'ijoro zahereye mu gitondo zaracukuye zaratazuye bageze ku bityo bako hari ibiti byinshi by'inzira bivuge ko inzira bashobora kuba barayigezeho mbere bakizera ko ari bazi mu bundi yo bageraga ku biti hari uburyo mushobora kujyaho ariko nanone inshuro zose bagiye kubigerageza cyahitaga kiriduka bivuga ubu kugera ku biti kuvuga ngo roherezamo abapolisi utazi niba none utabwa wongereye umurimo ni ikibazo ibindi bivugwayo ni umubare abantu bavuga batandatu ariko hatangiye no kuvuka impungenge zo kuvuga ko ari ikirombe kitazwi baba ari batandatu gusa wasohotse bashobora kuba yaravuze ati abo nabonye yenda ni batandatu ariko ntawe uzi igihe yarinjiriye ashobora kuvuga yenda amazina y'amafamiliye cyangwa abantu bamenyeranye ariko bakaba ko ari ikirombe kitazwi cyacukuraga mu buryo butemewe n'amategeko baba ari aba gusa kwabwirwa n'icyo binjiye basangagamo bande
usanga wa muntu ushobora no kurenga kuko cyakoreshaga diaspora cyane diaspora ubwo ndavuga abandi bavuze mutundi duce ntabwo ari mu bindi bihugu Amerika n'Uburayi aba diaspora ntiba nera amabuye ibihari nibyo ariko nk'uko operation twayise imashini reka tugaruke ku mashini nyine pamya ko RMB kira kigo cyamine wundi no bari gufungwa mbere mbere ya Jackie mbere ya Katabarwa niho bari kwibaswa kandi nawe gukoresha gufunga kuko twumva gufunga ko ariko guhana kandi byanga kubi uti gute ikirombe ntikemewe ariko amabuye avamo agurishirizwa ku isoko ry'u Rwanda yego yahamuganye ibirombe byose bitemewe mu gihugu twagenewe ngo kuba kitazwi bicukura amabuye yemewe ku isoko ry'u Rwanda ni question mark ikigo cy'amabuye y'agaciro na mine uramucucukura amabuye ntaho uri buyagurishe ibyo ari byo byose kirombe hari uburyo cyabaho icyo ni ikosa rya mbere ntago avango mu gihugu harimo ibirombe bitemewe kandi warangiza ngo umusaruro ugurishwe wemewe kanene nuza biranyuranye ikitemewe kibyara ikitemewe ako nibi kibyara ikemewe kibyara ikemewe ikitemewe kibyara ikemewe umuhango uba warangiye hamva abantu bashishikarira gukora ku cyemewe ngo ntushaka gukwestioninga abafite navuga nk'amasoko muri RMB kubera ko uko nabyumvise bakora bafata umuntu yende ufite nyiri kirombe cyemewe ariko yemere no we akaba ashobora kugura ibindi ku ruhande akongera muri bya bindi ajya kumurikira RMB ibyo nta kibazo ibyo nta kibazo kuko wemewe abafite uburyo yemewe nakiri yababonye bo bacyomekaho iyi narrative Jacques yagombye kuba ari mu rugo mudugudu yagombye kuba ari mu rugo bakumugare ko babazaho bagurishaga huko kuya ko bagurishaga byanze ariko arayimubiri kuvuga ngo ikirombe ntikizwe ngo namwe gicukura ntazwe kandi ariko abacukura barazwe amabuye ari muri wacu abanyiracyo bamenyekanye agurishwa bayarengana igihugu se cyo ni ikindi kibazo icya kabiri amabuye acukurwa mu gihugu mu birombe uburyo bw'impushya buracyaziguye nabaze mbona comment z'umuvandimwe usanzwe bikoramo wabikozemo igihe kinini ibirombe buriya ntacyo bipfana na meya ntacyo bipfana na kitifu kandi rwose nibyo umukozi waraye mu biko karere ni we ubikurikirana niyo bashyizemo muri Google bashobora kurekirombe kiraha iki kiraha uwo mukozi ni ubuzi ngo hano muri aka karere mfite iki kirombe kivamo ibi ni uzi ibirombe biri muri ako karere ibifite ibyangombwa n'ibitabifite byose ababizi ibigura n'ibitagura abatsi ibyangombwa bagakodesha kubatabifite barahari kugemba afite ibyangombwa cyangwa ngo kirahenda n'ama miliyoni menshi cyane ntago ari umuntu usanzwe ukukibona ahubwo ukibonye atiza abandi bagakora nk'abakomisiyoneri ibyo birahari kora kiguzi ya miliyoni bikugoye utayabonye ko batari konda gukopa kinkodeshe nda nimba ariko twabivuze sifyo ikirombe buri kirombe
nkurikije amakuru yaduhaga kandi abikoramo igihe ibyinshi bikora kuri lisanse y'ubushakashatsi baba kivuga ati turi kureba ikirimo ntago turakira nta bariyeri ubushakashatsi bufite kandi byarangiza ikirimo kikagurishwa ku isoko nk'ikitari mu izina ry'ubushakashatsi kiri mu izina ry'ubucukuzi hari amafaranga banyiri ibirombe bategekwa gushyira muri fonerwa ngo izasubiranyeho bacukuye aheshi birombe biracyasa bibi by'imicanga bibi by'iki ntibisubiranwa nta nujya gukurikirana muri fonerwa ayo mafaranga ngo bagaruke ngo ize sibanganye cyangwa ngo banarebe nimba koko yarashyizwe kuko urumva niba barabikoze gutyo ari politiki yo kuvuga ngo dushyiremo framework yo gusubiranya ibi bintu tushaka amafaranga hamwe tuyanyuza ubundi wacukuye abasabwa kuzongera gasubiranyaho yacukuye bashaka bakamurekompansa kuri ya mafaranga yatanze ariko ubu yesu kumurekompansa ibyo biza kuvubura bamureke tuyashyire hamwe tugira urwego rumwe rubikurikirana ariko ntibiba ahenshi nta nuzi kwabaho ayo ni wa mukozi waraye mu biwagombye kubabikora nibyo mubwira ngo turere turarengana gitifu ashobora kubona ikiromba aho kugira ngo azajye kubaza ngo iki kirombe kiremewe ntikemewe bitari mu nshingano ze navuga ngo barahejwe muri ibyo bintu byazamo abanyembaraga noneho bigahindura isura babona ibirombe gutyo hakaba umukozi ubishinzwe mu buryo bugize cyangwa se nabo ntibabyiyentereseho kubera inyungu cyangwa se izo bafitemo cyangwa izo badafitemo none mpamvu nahoze mvuga ngo inzego z'ibanze zishobora zikwiye guhindurirwa mandate implementation zikayivamo zikajya muri mobilisation no kureba niba ibyo abaturage bemerewe na central government biri kuba ku gipimo koko bibaho ntabwo wasifura ngo nakine kuri icyo cy'inzego z'ibanze hari ubwo zishobora kuba involved cyangwa zishobora kujya mu gikorwa tujya twumva rimwe na rimwe ibirombe bavuga bati baratwambuye cyangwa se hari amabwiriza akurikiza kugira ngo umukozi ahakore ibyo ntibishobora gutuma abayobozi b'inzego z'ibanze bakurikirana abakozi bakora ahariho hose erega iyo nta nyungu none se abana barinda umuceri bangana iki abana bakora mu birombe bangana iki aho ngaho ranteye kuko aho dutambuka batera inyoni bavuye no mu ishuri bavuga ni ikindi kintu hari igishanga unyuramo ugasanga abana barinze umuceri bararuta inyoni barinze kandi bakora amanywa hafi nijoro bahahora zijya kuryama bagenda zizinduka bazizindukana nazo sibyo mu birombe nabyo nuko sibyo inzego z'ibanze kuzibaza ikirombe rimwe na rimwe siho hatangirwa ibyangombwa ntabwo ariho ofite icyo bati implementing habaho akantu ko kusa naho batakirimo kandi nicyo kiba kiri ku baturage twagombye kubona meya ariho apeza raporo za agoronome raporo yatanze zaheze n'ahahinze azireba akambwira toya ati bisibyo central government minagri ivuga ko akarere kacu kazahingwamo ibi n'ibi n'ibi ibyo mwahinze sibyo agoronome amubwira ati ariko abaturage turahinga bakabirandura icyo akaba ari cyo meya abazwa akakurikirana akarere nimba koko abaturage barandura ibyo bahinze akabazwa mobilisation no kureba niba iby'abaturage bemerewe biri kuba ariko meya uzubaka ikiraro akagaruka agahiga n'amanota yacyo mu muhigo meya uzubaka ishuri meya uzubaka ishuri akagaruka agahiga n'abana barijyamo kandi ukabona manda y'izarindwa n'uko abana baririmo aya ntago bizakunda ntabwo bizakunda n'ibirombe rero ni kimwe iho ni ku ruhare rwa RMB uburyo babikoramo birimo ubwiru inzego z'ibanze ntizibizi kandi zikagaruka arizo zibibaswa nk'ibi by'ibiza
kuki mu karere ukabaza politike y'ibiza bafite ihagaze gute abaturage bari gutwarwa n'inkangu nundi byaragaragaraga ku isani isaha bagenda hano mu mujyi wa Kigali byarabaye abantu bari baturaniye ibishanga byaragaragaraga ku isani isaha bagenda buri gihe bw'imvura yagwaga twumvaga abantu benshi byatwaye kandi bamaze kubi barabirakara waramo ariko byibuze urabona ko byatanze natwe mobilisation ntirakorwa ku buryo ushobora kujya kwimura abantu banyahe bakakubwira ngo wapi muturarengana cyangwa ikintu kibadatekereza igishobora kuza nyuma inzu bariho bahabwa yego ni nkuko bakwaka imodoka bakaguha kajugujugu nta mushoferi nta parikingi yayo ufite ntaki kagireje ariko zari ku gaciro kari hejuru zizo bari tanze bikunze no gukomera no wanareba market value yu hari treaty na market value itreaty je imodoka yange niba nkodesheje ndamutse nkodesheje imodoka imodoka yange igura ibombe nibigura nk'ibombe na miliyoni yenda nayafata bitewe nuko kameze gateye mamari sibyo na miliyoni nayafata yego ariko ijyana abana ku ishuri kandi bajyanye imyaka 3 niza school bus twavugaga urumbyukuri oya irafata amafaranga afata iragendera ku ijanze ariko ijyana abana ku ishuri imyaka 3 iyo ni itriti ngiye kwishyurira nkishyura ibihumbi 100 buri kwezi by'imodoka ni miliyoni 1,200,000 imyaka 3 n'eshatu na 600,000 naba nishyuye yenda wavanamo igihe abana bize ukavanaho ayo 600,000 ugasanga eshatu zaragiye tuvanye bibiruhuko ariko market value yayo ni miliyoni miliyoni imwe sibyo ushobora kuyinyambura jewe nkareba ya utility nibyo ako ushobora kuba ikindi kintu gifite market value nini siranzu zari zifite market value nini izarutse hari abari bari yego ariko utility for now yari ikiri hasi kumenya kubwiraga mbamo ariko hari abantu bari inyuma bakodesha nkabasha kwiga abantu izo ni cases zari kuba zari kugira ariko none kuba baryama ari babandi n'imvura n'iki byose bikabari dukiraho mwese isaha n'isaha urupfu rwashyiramo bihwanye hagati yanyu narwo rwashyiramo bihwanye ibyo ni ibintu byari gusobanuka bikumvikana ariko abaturage ntibabe involved n'icyo nari ngiye kugeraho nago bigeze umushinga uva mu mugi uraza emu yubayisinya numushora mari no muri banyahe ngo ba bese baricara nkuko nguko uri kuduhamite gitekerezo ngo ba bagate mubikore ikirombe gituruka ikigali no hagati mu baturage ngo ba ati cyo ni ikirombe kivamo amabuye agaciro akadom ntabwo azi ngo amabuye agaciro nayahe yitwa ngo iki akurwa mate kivi ikigali cyakumuriro no mu baturage hagati ngoba bati wanyu hacukuye ibi uwo nkagurwaga gahita ajya kuri byeri uwahingaga gahita bihagarika uwigaga karivamo uwacuruzaga kabireka cyangwa kunguka cyane uwahingaga kabireka bose bati sifite gushakira mu kirombe cy'amabuye y'agaciro ibyo gusa hagombye kubaho inama y'abaturage isobanurira abantu hani wanyu hari ikirombe muri procedure z'ikirombe hagombye kubaho no kubwira abaturage hari ibyapa by'ikirombe kibamariye iki n'icyamabuye avama bamariye iki yego bitabaye ibyo azaba nka Yakobo n'uburyo ginakoramo abagomba kugikoramo ibyo bagomba kuba bujuje ukwe mu yavuye muri mu mujyi wa Kigali manuka banye nakubwiye byari byoroshye gusobanurira abaturage agaciro k'amazu yanyu vare itriti yazo iri hejuru izo tugiye kuba value market yazo izagenda izamuka izamuka iyanyizi deteriora kuko hazagenda hasenyuka kandi mwemere kongera gusana ubu urugiro uzavaho ntazarusubiza wibatiri zavaho ntazarisubiza no kuvuga hazagenda hasenyuka hazatakaza gaciro kuko isani isaha aba n'urupfu cyari bisobanutse uko nguko wabuze umukecuru wareraga abana avanamo n'ubukode azafashwa iki mu myaka ingahe cyo dukene se uko abana be bava mu ishuri burundu byagenda bite muri kuganira si cyo fatanye akabo cases zihari
yacu nibirombe nuko iki kirombe bari abanyakinazi bagiye kubona bona kirimo hagati yabo bapfana iki nacyo gitifu wakibonye niba hari handi yakoze hari nicyemewe ikitemewe gipfana iki n'ikitemewe binyuranirake babitandukanya bate imbabona hari ikemewe hari imirimo yakorwaga iri no gukora ku kitemewe byose wabifata yewe iyo nicaye mu modoka umupolisi akamagarika ndavugana uyu muvandimwe tugiye kuganira neza kuvuga ndi correct nacyo wishimye iya mfashe ntambutse kwindi narangara nta mirongo yari hari nubwo hari umurambi muremo ariko nta mirongo bavuga ni giye gutakamba ubwa bokasa uhita umwitegura bitewe n'ikibaze gukora inyuma imenyetso bya hari igihe ibishoferi babyiriwe bimutuka ugasanga nawe yakwiteguye yaraka ariko akoroshya watakamba ubwa bokasa yenda kaguhanisha imbabazi igihano kikaba kukubabarira ku icyo gihe byibuze mu muhanda nshimira na polisi ibyo usabwa urabizi ntabwo ari ibishya kabisa ntabwo babiguhimbira ufite silence ufite kontorore ufite niba ari zitwara abantu hakazaho ibyo byarura byose urabifite perimi isanzwe yakwa perimi urayifite sibyo nta madeni urimo yenda ubwo yashaka kuyikontorora yose nta modoka iba uri ikosa yashatse kuyikontorora ubwo nabwo uyigira mukasa kizimutabizi ariko inshyashya zo zigenda zikwerekana amatara ataka ikubwira ikinyoteri cy'uburyo cyazimye icyayi cyazimye irirerire ryazimye zigenda zibikubwira inshyashya icyo navugaga rero ku kirombe kuri sikurini y'ikirombe cyemewe haba iki amakuru yacyo turayafite neza ku kitemewe haba iki niyo mpamvu navugaga imishinga y'ibirombe iragenda ikagwa mu baturage ubu nibwo inzego zose zihari zihari imburagihe kandi zagomba kuhaba cyagihe kigitangira ofetirira ni isomo abashinzwe politiki y'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro batagombye gufatiraho gusa ngo imashini tuvuge ngo imashini igiye kubikemura imashini igiye kuvanamo abantu nazo ntizizwa aho ziva nacyo ni ikindi kibazo ndaza kukigarukaho koperasiyo twayise imashini niba byago bibaye nk'ibyo ikirombe cyemewe n'ikitemewe bitandukanira ntaho byose byitwa ibirombe kandi bigakora akazi kamwe ntaho nabuze mvuga ngo ku kirombe imashini ntihagije gusa aba wa muntu nakubwira gusanzwe umenyereye iby'ibirombe yaza avuga ko ikirombe gishobora kuridukiraho mwari mugeze mucukuru kijya amahirwe yo kurokoka bari hasi cyane kubera ko ubwo gihita kibatwikira gishobora kuridukira hagati mu nzira mwagiye mwarenga cyangwa mutararengera abarimo binjira bakabona byarangiye bagahururiza abarimo imbere bari bageze kure sibyo icyo ngicyo yubwo ni uburyo bwa kabiri ubwa gatatu gishobora kuridukira ku mwinjiriro gishobora kuridukira aho umugeze gishobora kuridukira hagati gishobora kuridukira mu mwinjiriro cyangwa henshi nabyo birashoboka gusa n'ubwo buryo butatu gutabara ugomba kuba ufite amakuru n'imiterere y'icyabaye n'imiterere kugira ngo uzabashe kuvanamo abantu ari bazima ni ukuba ufite amakuru y'icyabaye bivuga ngo cyari duki ahabanza ese ni hagati ni inyuma harimo bandi bari bageze kirareshya gute inzira yacyo nayo ukaba ubyibuze bakati gikata gutya cyangwa kirazamuka kuko uvanye aho binjirira ahandi ku musozi ubona ari ibisanzwe ubushize narakubwiye ushobora kuba mwinjire kuri petit stade abantu bariho bacukura hirya kuri kontorore ugomba kuba ufite amakuru niba cyacikiye kuri marembo ya stade
cyangwa se kuri arena cyangwa se kifungiye kuri petit stade cyangwa se cyagwiriye aho kiri kuri control iki kinazi ayo makuru ntayahari no gupfa gushakisha ku kirombe akwiye kuba hari map yacyo yego kirareshya gute inzira ijya ireshya gute uburyo bwo kwereza imyuka nubuhe sivyo no nkuko umuntu ashushanya yenda igishushanyo kinzagiye kubaka nuna kajya cukura aho bageze hari igishushanyo kigaragaza gutyo ari ikintu kiza police yakoze mu minsi yashize ninzego z'umutekano muri rusange imodoka za police zajyaga kuzimya zavomaga hano kuri electrogaze uterera munya uterera hano ruguriri isoko ryo kunkunda amahoro usabona hani kamyo zipakiye ziri kuvoma mano nyabugogo nyabugogo urumva ikamyo iri kuzimya kimironko amazi yashiramo ikaza kunywesha epfo nyabugogo ikamyo iri kuzimya amateusi ikajya kunywesha epfo utazi inzira uri bucemo hari minsi ndi modoka sindi modoka imwe nari mu rohora na butiyaje uburyo bwo kuvoma bugoye iruzura ryari wasanga gumuhango urangiye ubu bakoze ikintu kiza kimeze gute kunyubako zubakwa hariho itiyo y'amazi menshi itiyo y'amazi menshi yumve nka y'amazi menshi icumitse ku itiyo nini kuri buri nzu kurya modoka iza kuzimya bahita bacumekaho umupira ntabwo ni ngombwa gukoresha twatundi two mu modoka ngo nayo ahi iziza yiruka bacomeka kuri iyo tiyo y'amazi ahari icyo bashobora kuzana ni imipira yati yati yo y'amazi nyirinza amazi si uyishyura niba baje kuzimya harimo 200 barazandika bacomeka ko zagira muri 600 izo 400 ntago ari nyirinzu zibazwa ariko guhabwa ibyangombwa agomba guteganya insuransiyo y'iyo tiyo kuko ni nzu ye byayibaho ni kintu kiza cyane. Urumva kiri très efficace. Ntabwo bari bujimisha amazi yazamwe na ya modoka. Ahubwo barayasanga. Araho kandi icumetse ku kidakamo. Ngo wa mwanya bafataga bajya kuvoma. Natwatuzi duke. Usangaga imodoka ziza zishoreranya ari imwe igenda indi garuka indi igenda indi garuka kandi undi kuzana igitonyanga mu nyanja. Bakubitaho bakabona umuriro. Kandi niba amazi atajimije ahubwo uri kuba. Niba ushyizemo amazi ntabe kibatsi cyo kuza. Umeze nkongere mu kaza. Utangiye gushaka. Ku kirombe hagombye kubaho mapu y'ikirombe. Hagombye kuba no guteganya uburyo bwo kohereza mu mwuka. Nabyo biroroshye. Tugeze kuri metero zingahe umwuka ese hagize ikibazo hatabarwa mu buhe buryo umuntu yahera iyo nzira yose. Ikirombe nticyagwiriye abantu. Barimo hagati baricaye. Natuma naho nari. Sinavugana ntiwamenya ngo turacyahumeka. Munyura hayenda. Turi kubumva mugiye kutugeraho. Reka reka. Kuko uburyo bwo gutabara bushobora gushyirwaho byose birashoboka nta birombe dufite binini cyane nubwo bimara abantu nta birombe dufite wavuga ngo biremereye cyane amatiyo yajyana no mu mwuka ashobora no kujyana na kamera ukaruka abantu babaye ukareba n'inzira uko zimeze ukabagira n'amakuru yaho cyari duki map ya buri kirombe kirya kirombe iyo haza kuba hari map heka ko byoroshya nakazi ko gutabara kuberako bari gukora gukora kazi abari gucukura hari ikinazi bari gucukura kwera ni imashini dufata imashini ducukure ejo turacukura hani hari duka turahera twongera imashini twongere aho ni ikibazo kiri gikomeye no kuvuga gucukuza imashini ntibihagije mu gihe nta bwenge bw'abantu bwabanje kubaho mbere n'amakuru ariyo ntahagije byatangiye adahagije utamenya binjirira he banyura hehe aho binjira harahari ariko si uharenze unyura hehe wahera he waturuka binjira berekeza he hareshya gute
urugero ruroroshye no guca umuhanda ubwawo ntabwo cyabonetse imashini ngo ziteme barabanza bagapima kandi ibyo byose biri ku birombe byemewe no kubitemewe erega hari ikibazo cy'uko kitemewe kuko nibyemewe bigwamo abantu nibyemewe nuko bigenda kandi imashini dukoresha nta uzaho ziva niyo mpamvu haza akama nizateganyijwe mbere hagombye kuba hari imashini hirya no hino mu gihugu zishobora gutabara ku birombe kandi zabugenewe niba dushaka gucukura zizi neza uburyo bwo gutabara ziriya nizikora umuhanda zicukuraho zihagaze twabivuze ubushize hari n'ibirombe bimwe na bimwe zagiye ujya konokonizanya igice cy'umuntu nyuma bakaza gucukura bagasubira inyuma bakareba bakasanga ibice by'umuntu wundi bakabyuzuza none umuntu bakaza bakuzura kuko icukura wihagaze nta byuma bidufite bya sensa nta mbwa zahunahuna amatibe byuzuye ubwo ati twakoresha tukumva nta buryo buhari hagombye kuba hari imashini n'ibikoresho bishobora kugira zirazikora imihanda ntabwo ahubwo zishobora no kukiritura abyanze bikunze nazo zibifitemo uruhare kuko kwa mugana ahiteretse iri gukomeza irimbura iravibura icyo ni kimwe so kuvibura gusa iri gucukura wihagaze no kugenda yisunika nabya bishene bya kugira ngo ifate concentration irakira iraremere y'ubwayo iramutsinyuze hejuru yaho mwari muri umuhango wa burangi ikindi itakari bibanye ryinshi naho guhagararira habura isubira inyuma ikajya kuri vana sibyo sira machine nago zagenewe kurokora abantu aya tujye tubyemeranwa hari igice zakoramo zishobora gukora ahantu hari amakuru yego hey ako ntabwo zishobora gukora bya bindi byo kuvuga ngo cukura nawe cukura hari no nko kuvuga ngo reka dusanze turebe abazikoresha nabize gukora iby'imihanda wiyize kuyihingisha wazi kuzamura kamuro kayiga wawe ntacyo akurikiye ntacyo ari kurengera bati nitaka ni ugucukura nta kindi izo ni rakine ziri muri operasiyo y'imashini nta makuru ahari ikirombe mu buryo bw'igiteranyo cyaho ari abapfushije ari abahari ari abayobozi ari abatabaye bose bafite amakuru asa arimo igihu iryo si ikosa ry'inzego z'ibanze ni rya RMB imikorere yayo ifavoriza inyeshyamba mu bucukuzi kuko niba amabuye y'inyeshyamba agurwa kimwe na yemewe nta kuntu inyeshyamba zitazabaho zakomeza kuyacukura n'ubundi kubera ko zizi neza ko icyo ni kimwe ubu hari abantu bafunze bafashwe mu cyumweru gishize haravuga ngo ubwo nyirikirombe abonetse ngo ubwo biragize bigiye gufata indi sura ariko se bashinzwe iki bashinjwa ubucukuzi nta ruhushya ako se bacukuye iki wabafatanye iki ntacyo katujye muri dosiye se kuko wa mugani umuntu yaracukuye wabafatanye ikintu wamufatanye ntazi nturanamenya n'icyo yacukuraga sijye kukubwira gusa rero ibyo biri muri dosiye tuzayireba ariko kugeza ubu ntacyo baratubwira rwari uruhushya rwo gukora iki rwo gucukura iki kitemewe kuburyo abo twizeza tuvuye tuti ubutabera tuzabubona bavuga ni urwo ruhushya bari kuba baza rwari urwo gucukura iki bari kuba barwakira kuko ari umwobo abantu binjiramo ntihatari imyobozi iki gihugu ni hatari imyobo baragucukura rwose nta ruhushya hari n'imyobo y'ubukerarugendo
kujya n'uvuvumo bwa musanze ubuvuga babandi bajya banabarokore abandi bajya gusengera mu buvumo bitanu asangamo nubwo tushari cyigice ariko byose birahari hari ubuvumo ahubwo ibi bihe isomo nibi bigo bikoresha ubukera rugendo kubijyanye n'ahantu hajya gusa n'ubuvumo cyangwa indake hari bikoresho bihagije byo kurokora abantu bakobyo ari ubukera ubuvumo bwagwa cyangwa ikintu kikagira ikibazo abantu kandirinde kugira ibyo mvuga cyane aza gutembera mu duce tutemewe cyane sibyo kugenda muri zone zipe ariko ubwo butumwa bwatambutse kuko ibi Yeruzalemu byaba ni Yeriko yego ubucukuzi nta ruhushya ariyo no tuzabona ya mabuye uko yitwaka yego niho tuzabona uwagurishaga agurishaga mu izina rya yagurishaga hehe cyakendaga gute ajyaga he ni stoke ako guhamagarana n'umuntu uri rusatira mukaganira kumusura ntabwo bivuga ngo abwohereje bumwo aya ina iri cyari challenge imisi bamaze bafunze harimo urabona bashinjwe ibyaha binyuranye hari uretse icyo cy'ubucukuzi nta ruhushya hari n'ububasha bahabwa n'itegeko gukoresha ubasha bahabwa n'itegeko mu nyungu zawe bwite ese hari baruwa gitifu yanditse ubasha yakoresheje nubuhe ese bari bari mu bagurisha ya mabuye yenda bakayagurisha ku isoko nkaba gitifu cyane oya nyine ubasha yakoresheje nubuhe ubasha no kuhagarara ngo mucukure no kubandikira ibaro yego sibyo nuko hari ugiye kubabuza bakahagara bati ntidushaka ko ubabuza bareke bacukure turabigutegeye aha ngaha turi kubutabera abantu baro bati twabuza abantu ari bazima biracyagoye nubana pfe ni turabashyingura ariko nubutabera bazahabwa buragoye nabwo kubaho butabera nabyo birasaha naho bikiye niyo mpamvu iyi kese iragutse mu buryo tutayifata nk'ikinya ubucukuzi bw'amabuye ubucukuzi bw'ibirombe ubucukuzi bw'imicanga hirya no hino njya mbona abantu bari mu micanga na za Nyabugogo njya mbanyuraho bari mu micanga bariho bayinuramo n'imvura yimaze kuzabona bari mu marigore bamwe bazaza uryo urimo winuri mucanga Nyabugogo mu mugezi wa Nyabugogo siwe nyirawo buri umugezi umutwaye nibwo twazamenya gusa ntibiza era n'abatwara kwa ko iri imvura ikubita haruguruza yazanyamirambo imivika manu kugasanga wari urimo ari gucukura urya muntu ucukura byibuza cukuye yambaye jire twabiki umuhamu tamuka kubatima basari gukora jire yo mu mazi isanzwe avuga atamaza ahurudutse kuko amazi akora urugendo Nyabarongo yari yaraye yuzuye kwera ari amazi yaturutse mu burengerazuba yose yego yikusanyije reba urugendo yaguye nijoro hano yuzura ku mugoroba kandi Kigali nta mvura yaguye ni impanuka n'igikiza turi kuvuga cyabaye mu burengerazuba abi Kigali bari kubyumva gutyo gusa mu makuru ariko amazi arimo arezera yakubari kubona amazi yuzuye uramuntu wa Nyabugogo kumwambika jire gusa ishobora kumutabara mu gihe amazi abaye menshi ko ntabwo azi aho yaturuka ntinaremera si jire baba ngo yamubuza gukora ibyo yari ari ku muntu yiboroka ashobora no gufatirwamo n'isereri y'inzara ashobora kugira neme akabura isukari nabyo birashoboka byose birashoboka kuko ubona ari n'abakuru ibura ry'abantu ntabwo u Rwanda rwemera ko ibura ry'abantu bihari oya Rwanda muri UPR sibyo njya mu Kinyarwanda kiraba cyitaga ikiburi ngo ni isuzumana ry'ibihugu mu bijyanye n'uburenganzira ngaruka gihe ku bijyanye n'uburenganzira bwa muntu ibindi bihugu byahaye recommendation y'u Rwanda ko bwazaha agaciro ibijyanye n'ibura ry'abantu yego u Rwanda rwaravuze ngo abanyarwanda ntibabura udahari yabizwa hari kubera ko oya suko yabizwe uburyo bagendamo biragoye ko wabyirengera kuko harabagiye bajya amashyamba ya Kongo imiryango yabo igataka ko babuze nyuma bakagaruka biba bishatse kuvuga ko uwabuze we bayabigizemo uruhare kurenza uko washinja ko hari watunyabura oya si n'uruhare gusa uburyo baburamo buri kwinshi kuburyo leta itahagara ngo ibyirenge ivuge ngo ngiye kwirengera kuvuga ngo ibura ry'abantu mbikumiye iyo utanze ko umuntu yabuze ubwira ribu bagashakisha yego
mugafatanya gushakisha. Ariko buryo hari iryo tegeko nka buri abari baranze icyo bita human trafficking gucuruza abantu. Muri 2012 cyangwa 11 mu byu Rwanda rwasuzumweho mu burenganzira bwa muntu bari barasanze hari icuruzwa ry'abantu. Ruranabihakana cyane. Ako nyuma rwaje kubyemera kuko hari cases zari zihari bashyiraho n'amategeko yego uburabizi birabyaha byambukiranye imipaka aho abantu baburanira inyanza ngira ngo tubibana bikurikirana cyane n'urukiko basigiye ariko ikijyanye nibura ry'abantu yenda tuzagaruka kuri UPR kuko iri busuzumwe n'ejo bundi mu kwa gatandatu rwaracyanze ntabwo afatana abaturage umuntu azinduka kigira Malawi business ize ntabwo afata ahantu umuntu yicara yabona imirambo aho yayishyize igiye kugaragara abo yishe muri genocide yakora abatutsi bagiye kugaragara akigira yacaho ati yarabuze ntabwo wabona abagigira muri FDL iri kufatanya n'abashagwiri ku butegetsi ya buruga umugabo ati nawe ejo bundi muri operation Hibuagota ukabona bose baraje kubona baba ndi bose bavuga ko abahoze bafatwa nk'ababuze urwanda rwarabyanze hakubitavuze ko hari ababura koko kuko naba barabuze bari mu kirondo yego ubu twavuga ko ntawuza aho bari itegeko rishinja Paul Katabarwa mu gihe imirambo itaraboneka hari kuba hari ibura ry'abantu hari imiryango yabuze abantu kandi yabohereje ritari ukwica kwica abantu mu kikazahindura isura babonetse bapfuye yego karibyo kirego cyakaguye kwa gino itegeko ry'ibura ry'abantu ryagombye kuba rifite uburyo rigena uburyo umuntu abura ryari abura gute mu buhe buryo ababigize mu ruhare bahanarwa gute Yosefu yaparitse wanje mu modoka ajya mu muhungu wanje na nubu ntaragaruka yego nyakiba yigeheje byivuze mu icyo gihe akabareremba harutuntu duto duto ya turi kwirengagiza turindira ko biturika iriye yagombye kubisomo rikomeye ikirombe cyakinaze cyagombye kubisomo rikomeye kubindi birombe byose tubaho zimenyesha umushinja cyafite bishinja gitifu cyangwa abamudugudu birasa naho ari ugushakisha ntago ngaye iperereza ryakozwe ariko mu bafashwe birasa naho ntabo bitabera sibyo zatangwa kuri aba babuza abantu reka tubwizere ko buzatangwa ariko nabafunze nabo barabukeneye yego eh ntabwo ari gupfa kubafata gutyo gusa ngo nabo bafunge nabo bakeneye iminsi muri kasho nuko kongeramo amamashini ndaza kukigarukaho kuko isaha n'isaha bari buri ibyo bashinjwa kirakirombe kiri complex umuti wacyo suwo kureba ingaruka cyateje n'ukureba nahandi hose bizaba. Gap yaririmo niyi. Ntabwo uri kuvuga ngo mudugudu dufunge mudugudu. Mudugudu z'amakuru yatanga yagarukira. Ayatanze ntiyumvwe se. Naze ubafite nabura ama messages. Niyo mayirwe menshi. Kitifu nafite inshungano mu birombe. Ibyawe bitwavugaga. Kiretse uvuga ngo gitifa kurikirana ibirombe mu itegeko ryabyo cyangwa polisi zabyo inzego zibanze zikurikirana ibirombe ibi nibi meya bakamwandikira meya ufite ibirombe aha na hatatu mapu zabyo ngibi usabwe kubikurikirana meya kandi kibarwa nominoma gitifu umurenge ukurikirana ibirombe biri aha naha bafite icyangombwa cyo gucukura kizagize iki n'icyo bafite abakozi bameze gutya ibikoresho batonde ku buryo bwo gucukura umutekano imashini z'umwuka zitanga umuriro zikoze gutya ya makuru y'ikirombe yuzuye wavuga gakenewe izatabara muri rusange mu karere imashini zishobora gutabara muri karere ziparitse aha naha havutse ikibazo wahamagara ku iyi nimero ibyo byose kandi ugomba gukurikirana ko byubahirizwa uko biri ko byavuzwe uko byandikiwe gitifu akaba afite izo nuza ayo mabwiriza y'ibirombe biri mu karere katari byandi bya rusange ku buryo natambuka ku kirombe akaba buryo icyangombwa nikirangira abaza ati ku cyangombwa cyarangiye nasanga imashini itanga umwuka idahari agira ababaze ku kidahari ariko niba baramwishyuye ngo imashini y'umwuka idakora niba baramwishyuye ngo bakomeze bacukure niba ari abantu 400 bacukuragayo bakaba barongeye bakaba 600 na buryo bwo kubatuzaho ibyo yabibazwa akusubasha kureshe mu nyungu ze bungana iki bupimika gute
ari kumwirukana administrative ma wabumenye mukiye simfe no kumufunga iki cyo nakiri ngo nta makuru nawe afite tujye kucyakiremereye homicide involontaire ubwicanyi budaturutse ku bushake abapfuye bari nta urababona batashiri kurenza igihe sibye kuvuga ngo hano hashobora kuba harimo abantu kubera ko umuntu yenda atamara imisi bamara muri ribu irimo irarangira bagiye gushyirwa umucinje ushinja cyaha arabashinje nigira bari abantu bataraboneka bizagenda gute savuga ko bisha abantu badahari kanjya mbona nyabugogo umudaso nkera gutabara oya nyera nange narimbi huye ndava kuri bikira Maria njya kuri Yesu ruba ushinzwe umutekano ariko utari umupolisi ntabe n'umusirikare ariko muri kampani yenda zishinzwe yakubise umuzungu zayo umugere oya nazo zihorera nazo tanteranye nazo tabye yakubise umuzungu zayo umugere apfiraho yabugogo muri gare no polisi iraza iti tugiye kumupima turebe icyo yazise eh abazungu zayo bari bagize none se umukubise umugera araha ukubiswe umugera araha abakubise turebe murapima ko yishwe n'iki kirenze umugeri yakubiswe twirebere muduhe umuntu wacu tujye kumuhamba icyamwishwe twakibonye buriya nyine nizo ni kwa kudasobanura abantu agaciro ka autopsy kose umuntu bakamwicira ara ku muhanda abamwishe bamureba n'umwisha agafatwa twajyanye umurambo kuwupima ngo turebe cyamwishe ntago barawe yako uwo mugeri yakubise ukamwica we bashobora gukubita nkupfa biriya ni inshingano za polisi na ribu n'abandi bagenzi ibyaha kumvisha abantu agaciro k'icyo kintu irani dosiye ikoreshwa mu burenganzira buhabwa victim imiryango y'abarenganye yabahohotewe niyo dokima yemewe n'amategeko yerekana ko umuntu yishwe biturutse ku icyo kintu kintu runaka kuko ibyica umuntu byaba byinshi yego ushobora gusanga yari no gupfa kuko tuvuge nk'umushoferi ugonze umuntu agahita apfa iyo ageze kwa muganga yapfuye barapima batuye umuntu yishwe n'ibikomere raporo yego yishwe n'ibikomere arava arinda apfa ni urugero cyase ibikomere byangije iyi piyesi iyi n'iyi igice kiniki ahita apfa irangira ashize mu mwuka wandi wagonze umuntu yariho aburana ashinjwa kwica wa muntu kuko ibyo byamugizeho ingaruka zatumye nyine abura ubuzima iyo ageze akiri muzima akazapfa nyuma iyo ageze kwa muganga akiri muzima akazapfa nyuma ntabwo aba yishwe n'impanuka ntabwo bikiri impanuka ntabwo urupfu ntabwo iba ariyo mpanuka iyo apfiriye aho niyo mpanuka iyo ageze kwa muganga yicwa n'ibikomere ibikomere byaturutse yenda ku mpanuka yenda bakazareba bagasanga byatewe na ya mpanuka ariko atari we yamwishe ubwo yishwe n'ibikomere yayikuyemo ariko yaguyeho aba yishwe n'impanuka iyo ageze kwa muganga akiri muzima bakavura ibikomere byatejwe n'impanuka ahubwo imiryango ye kazakurikirana kuri ya mpanuka ariko ikurikirana ifite ya dokima ntabwo ari ibintu bitanga ngo bahite banzura yishwe n'impanuka yishwe n'ibikomere ariko ibikomere baza kureba basangamo iyo minsi yarakoze impanuka kuko na polisi yakoze PV twa muntu wagezeyo yaje gupfa bakaza gukurikirana rero autopsy ifite agaciro abantu ntibakayitesha agaciro kuko nura muntu umwishe muganga bagomba kwemeza urupfu rwe sibyo tushahura nanapfuye naba wundi watewe umugera rega bashobora kureba agasanga ari ibindi yararwaye oya si n'ibindi sibyo ushobora gusanga n'undi yakubitaga umugeri umuntu upfuye bagahita bavuga ni wowe umwishe
Hari bagasanga umuntu yapfuye mu ijoro ryakeye kandi bahagusanze mu gitondo. Uti nyamuneka sigiye nuko nari musanza. Ati inkoni ni iyi. Ati cyaturakuzura umunyarugo. Otobusi rero ni ikintu gikenerwa cyane mu nkiko, ni ikintu gikenerwa cyane mu kubika amateka y'uwo muntu kuko ntago ubuze igihe ubuza yakenerera. Ariko gikeneye gusobanurirwa abaturage. Ntiyumve ngo icyapfuye ngo icyazize ndakise. Ndamubonye ndabibonye oya. Muganga ni wugena ikisha umuntu nyuma yo kumukorera. Nkuba ashobora gushira nk'imyaka 5 akaba indishyenda ku bantu bishwe n'ikintu iki n'iki. Yego. Ugasanga nka COVID ndatejwe n'iki gihugu. Cyangwa itsinda ry'abantu runaka. Ni urugero ndi gutanga. Inyuma bikazamuka inkomoko yayo 5-10. Inkomoko yayo igatwika bakayitrackinga. Bagasanga ni iki n'iki cyayiteje kandi gikomeye. Kigatanga indishyi cyangwa leta zigasabwa gutanga ugasanga aho yagize ingaruka baze mwisibagiye abo yishe ugasanga nta raporo ya muganga. Ikindi twisabira abaganga hagombye kubaho kopi y'umuryango w'abo bantu byo babonye zo kubiha polisi gusa aya babihena na kopi y'abantu b'iyo muryango haraho dushingura abango runaka yazize amarozi byo biraneze kigize gushyigura pasteur wanabikomozaho. Ntagira ati ndikumva abantu bari kuvuga ngo ibi nibi. Cyo umuntu rwose raporo za muganga zerekanye ako nawe ntawe yarafite ntawe yaduhaga. Yavugaga gutyo gusa. Raporo zagombye gusohoka bikaba na kiriya n'izishoboka zikaba zajya no muri media aho imiryango yayo bishaka. Bikatangazwa. Imfu ziri mu rujijo rukavaho. Nuko mu giturage abantu biruka bashinjanya amarozi. Biraba cyane twebwe byanatubayeho abantu bashaka gutanga amakuru ngo hari uwaroze kandi tube umuntu twamukuye kwa muganga tuzi uko byagiye. Hari indwara urwara ukiburoka rwose. Eh. Ukarwara mu gitondo ku mugoroba ukiburoka. Karangira. Ari urwara ukamanuka nk'umanuka kwa mutwe. Bikita birangira. Sibyo. Otobusi rero zagombye kujya. Niyo mpamvu rongaruke ku idosiye twariho. Bari gushinjwa ubwicanyi budaturutse ku bushake. Ariko se nawe uwe abafashwe nigeze nkubwira ntago bibigeze bavana Marawi. Bari mu Rwanda. Bari bahari nubundi. Abafashwe. Ikirombe kigwa nticyaguye mu ibanga. Nigeze nkubwira ibikekwa mu gutuma kuba ari nyiracyo yari yarayoberanye no gufatwa byaratinze. Ngo habe hagira abatangira gukurikiranwa harimo ko abantu bashobora hari amahirwe ko bashobora kuva mari bazima. Which is good. Ikintu cyari cyiza. Cyiza pe. Abava mari bazima yenda n'abakurikiranwa ibibare yose abantu bamaze iminsi yose baryamye ku isi. Amahirwe ko bava mari bazima ayoyotse hakurikiraho dosiye yo gufata. Abantu barafashe yasaga nko kwikingiza ngo bagire uwo bagerekaho ibyaba uwo yasu kugerekaho ahagombye kuboneka igisubizo kame. Abantu bicayeho baraje babwiye kuzavana abantu bari bazima biranze si bazima nta n'uri kubibazwa nta buryo wasobanura ko bura n'uburyo navuga bundi. Ariko noneho ibintu uri kubashinja nta bimenyetso kugeza kuvuga ngo ntago nzikeneze neza n'umugenza cyaha icyashyiramo yabashinja mu miside volontaire kwicuba utabishaka utabifite imirambo iriheze komba kugigaragaza cyakomje kubihari na muganga yarayipima. Nono kuba abantu banabura ntabwo urwanda ruri mu bantu basinye akurikije itegeko ntari hari kuko nagireyo muvaniramo imbere. Yanya terifti ndamuraje kajyamo muzabaza Antoine tuye ku kivumu cyampushe ko tabonye ava mu modoka yanjye uyo ko yabwiye ko ariho agiye muzaba ariwe mubaza ubwo birangira yavuye mava maragenda birangira gutyo ariko iyo hari itegeko nagombye kuba nkurikira. Nawe byajya bituma ubutwara umenya ukimutwari abonemereye akazi katari abonemereye akazi yana mu bihugu wajyanye umuntu ntiyagaruka warapakiye umuntu ntiyagaruka yaragucumbikiye ntiyongera kuboneka kwereje umwana ku kigo cy'ishuri ntituramubona sibyo ntiyagaruka ibyo byose ni dosiye zindi nibaboneka
batakiri bazima yenda uko baboneka kose byibuze ibishinjwa abafunze bagira ako kugeza ubu niba hari ubutaka n'abantu hari ubutaka n'abari gucukura ntiwana kemeza kwishyikirombe kijyama abantu eh eh kuna uraboneka nyine wakigiyemo wa mushinje kubyumva gusa wa mushinje igisigaye azaburana uburyo bajyagamo igisigaye azaburana simpazi igisigaye azaburana mu nyereka mabuye nta uzi ibyo bazabura ikintu nakuragamo ariko kugeza ubu ko dosiye yubatse niba abantu bataraboneka ni ikibazo gikomeye kiri guteza ikibazo miryango yabuze ababo kiri guteza ikibazo mu butabera kuko ntibwuzuye sivyo rezo bashinzwe misidu ugasanga barimo bafite gaz bafite umwuka bari bicare nibi batunga ndoneze kuko bavuga ko ngo bajyanaga mu buryo ariko yenda uburyo bwo guhomeka bugezaho bugashira biragoye ariko bivuga ngo hari ibintu byinshi twirengagiza bidahenze gusa bisaba gutekereza kuturi ikigo gishinzwe ubutamine n'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro kuko dukora ibyo dushinzwe twakabaye dukora ubuzima bw'abacukura tubyitaho dute polisi burengera imeze ite ku kirombe huzuzwe iki ku ibintu bibera mu murenge n'akagari bikarangira ari gitifuje kufunze ikirombe cyuzuza iki ku buryo cyemewe gitandukana n'ikitemewe ese gitifu aba yahawe ayo makuru yose ku buryo nyuma y'icyaba yabibazwa twemera ibura ry'abantu se koko ntibabura sibyo ntitwemera ibura ry'abantu abantu turi kubashinja ubwicanyi kuko abantu babuze batagize mu ruhare kwase tubyita ubwicanyi twanzuye kuko turi kubashinja ku urupfu rw'abantu babuze urupfu rw'abantu batagize mu ruhare kuko babuze atari uko twakemeza ijana kujyana ko bapfuye kuko ntitwababonye bapfuye kuko kubura itegeko ntuza nta tegeko rihanira ibura ry'abantu kuko u Rwanda rutemera ko mu Rwanda haba ibura ry'abantu barafite fanda rwose sibyo aha rero izindi kesi nanone ziba zicarenjinga kuko Paul Katabarwa abantu ari gukurikiranwaho ntabahari baravuze twemera nta mategeko dufite ahanira abantu kugira uruhare mu ibura ry'abantu ubu irihari rirahari mu icuruzwa ry'abantu rirahari ribihanira human trafficking iyo rihari muri 2011 niba nibuka neza atari 2012 bari babyanze u Rwanda rwari rwaranze uwo mwanzuro ku burenganzira bwa muntu ko mu Rwanda haba icuruzwa ry'abantu u Rwanda rwari rwavuze ati byo nta bihari mu Rwanda nyuma babibonye leta ibibonye kuko bishoboka binahari bahindura amategeko hashyiraho itegeko ribihana ejo bundi 2018 mu isuzumana nanone u Rwanda ruhabwa imyanzuro ko hari ibura ry'abantu mu gihugu muri komantere z'u Rwanda ruvuga ko ntazi habura ry'abantu hari batangaga ingero ziraho utapfa kubyirengera kuko hari abagenda bakajya mu iyo mitwe hari abihungira hari abasuhuka hari abagenda batavuze gutyo gutyo kandi imiryango yabo rimwe na rimwe ikavuga ngo barabuze hari nabavuga ko babuze nyuma bakaboneka nyine bakaboneka ibintu ro kubyirengera bya bigoye nta tegeko rihari rihanira abantu ibura ry'abantu kandi umuntu ntuzamushinja kwica abantu badahari imirambo itabonetse byaba bigoye wamushinje urambwira ko nisha abantu bahe imirambo yabo iri hehe urumva rero ikirombe kiracyarimo ibibazo ababishinzwe bicare bagira icyo bizeza abaturage kandi noneho n'ikigo cyucukuze bwamwe na gace gisaba imbabazi abanyarwanda ngira ngo nanakore kure deka dusoreze kukwibaza kuri aba bantu ngewe reka mbyite ko baburi bakeka ko baburi ababo muri icyo kirombe watangiye unabivuga ko bakumiriwe kongera kuhagera muri ahari gukora ibyo gukumirwa urumva hari ibintu bibiri
nange nabishyigikira by the way yego mwirirwa mwicaye nta kintu muri gukora kandi ubutabazi buri gukoreshwa nta musaruro buri gutanga wihuse uzinduka mu gitondo uziko babageraho ugataha byanze ejo ukazinduka uziko babageraho ugataha byanze kandi byagora kandi kuhaba niko haza n'abaturage basanzwe gukora byarahagaze nta ugihinga gende byo sanga tenti ruzwe kwa kwirema mikizere utakitanahari tazi ngo tuzababona none hari n'igihe imvurigwa iyi imvurigwe za mashini gucukura ziba zihagaze niyo mpamvu rero abantu byaba byiza habaye uburyo bwo kubaba hafi bakazana abapusikologi bakazana abantu babasura mu buryo buhoraho minisante bakiyambaza minisante n'ikigo cyayo kishinzwe iby'imitekerereze y'abantu by'ubuzima bwo mu mutwe psychologist bakaba hafi bagasura imiryango yaka imiryango ikatangira ikajya gukora ikanagira ikaba ubuzima busanzwe yego numva ko wabifata nko kubakumira kuhagera ariko nundi kuhaza nta kintu gihari ahubwo hagashyirwamo izo mbaraga kandi hakerekanwa mu buryo burambye uburyo nahandi hagiye kurindwa ko byazongera bikaba ndagushimiye urakoze cyane RMB ibyabereye Kinazi ni urugero rwiza rwo gutangira gukurikirana hari ikirombe cyose n'uburyo abagikoramo bashobora guhabwa police zihinda uburyo bwo kubatabara cyangwa se n'uburyo bwo gucukura ntago hagura amabuye atembe ava mu birombe bitemewe ngo nurangize uze kwiriza hejuru y'abantu uvuge ngo iki kirombe ntikemewe n'ese amabuye yajyaga ikizwe ubushakashatsi n'iki n'ikini bukorwe burangire habe ikirombe gicukurwamo amabuye kandi amenyekane bitanga umusaruro wo gutanga ibyo bihombo byose tuba turi kuvuga bitwara n'ubuzima bw'abantu reka ngushimire Joseph urakoze cyane shimire n'abakunzi bacu muraho waburi kubaka cyangwa se gusanuka ubukeneye ibikoresho byo kurangiza inzu yawe mu mucyo utangaje Credo Ceramics nicyo gisubizo cyawe. Credo Ceramics bafite amakaro meza y'ubwoko bwose utasanga ahandi, harimo na yamamaye ku isi hose ya Sage Ceramics. Tubafite n'ibindi bikoresho by'ubwubatsi birimo amarangi meza ndetse n'imashini ziyavanga mu mabara yose wakwifuza. Tubafite prof za langate, dushe na tuwarete byose byiza cyane. Dusanga imbere ya gare ya Remera unyuze mu muhanda uri munsi ya station ku nyubako ya Icaro Plaza. Waduhamagara kandi kuri 0788 82 5046. Ikirenze kuri byo turanabatwaza. Umva nta kiza nabonye aho gusangira n'abagusanga agasembuye kamwe kuje cyangwa kandi gacurika icyaka. Mu misango rero abasangwa n'abashitsi basanganize jini ya Moab, vodka ya Moab, Moab mirano yina jiteri imbaraga ikaba nziza cyane kuko ivanze na vodka. Ubahe na sangria frisante bazataha bashize inyota kandi bakuvuga imyato. Ntibihabwa ariko bari munsi y'imyaka 18 kandi si byiza ku bagore batwite. Ibi binyobwa byuje uburyohe n'ubuziranenge bikomoka mu bihugu by'Uburayi, inyarubuga mu kwenga gasembuye. Tukabigezweho na New Hope ari nayo ituzanira n'izindi produits zatunyuze za Moab. Byose murabisanga mu mujyi wa Kigali rwagati muri Tedemir imbere yo kwandamage no mu yandi maduka hirya no hino mu Rwanda. Telefone ni 0787 31 74 22. Waba wifuza kwiga hanze ku migabane y'isi itandukanye nka Amerika, Aziya, Europe ndetse n'ahandi? Niyo Travel igisubizo cyawe. Tubohereza ku mashuri meza kandi yizewe, tubafasha kubona ibyangombwa by'ishuri ndetse na visa. Hari amahirwe yo kubona buruse kandi turi ku kigero cya 98% cy'abona visa. Biroroshye, birihuta, birahendutse kandi birizewe. Ku bindi bisobanuro wadusanga mu mujyi muri Centenary House muri etaje ya gatatu cyangwa ukaduhamagara kuri telefone 0783 35 38. Usanzwe utembera, ukorera cyangwa se ukaba ufite inshuti n'abavandimwe ujya gusura mu mujyi wa Huye n'utundi turere tuwukikije, Covenant Parking Guest House igufitiye amacumbi meza kandi ahantu hatuje cyane. Covenant Parking Guest House iherereye mu mujyi wa Huye imbere ya Controle Technique, neza neza uhita ubona icyapa kuri ako gahanda. Ibindi byose ukenera ubisangamo: ibyumba bifite amazi ashyushye, internet, parking, icyumba cy'inama, amafunguro n'ibindi. Ku bantu baje ari itsinda, umuryango cyangwa se abaje mu mikino inyuranye, abo Covenant Parking yabashyize
kwigorora kuko ibaha apartement yabo bonyine bagakomeza kwisanzura nk'abari wabo. Akarusho kuri wowe wumvise ubu butumwa, ugabanyirizwa ibiciro iyo babwiye kuturutse ku Muryango TV. Hamagara kuri numero 0788 57 0002 cyangwa se 0788 63 35 74 bakwakire na yombi.